ubwoko bw'Imana nogiye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kandi bifuriza ngo amahoro y'Imana nakomeze abane namwe. Twongeye gushimira data duhaye umwanya mwiza wo kongera kumva ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo butambuka mu kiganiro Hari Ibyiringiro. Ni ikiganiro mbyizweho nanjye Ineza John. Ni umugisha ukomeye twongeye kugirwa kuba imbere y'Imana no kongera kumva ijambo ryayo n'iby'agaciro. Data twese naberwe icyubahiro kuko n'ubundi tubanze dusenga Imana hanyuma tuze tuganira ijambo ry'Imana. Turagushimiye Mana yacu, mubyeyi wacu mwiza, yuko nawe uhanye nawe. Ushimwe ko imigambi yawe ari myiza mu gitondo, ari myiza ku manywa, ari myiza nimugoroba, ari myiza ibihe byose ku buzima bwacu. Mana nuhabwe icyubahiro. Tugushimiye n'ubundi kuba wongeye kuduha uyu mwanya mwiza kugira ngo twongere tuvuge ijambo ryawe. Ngaho ngwino utuganirize kuko ndazi ko byavuye mu mugambi w'Ibyiringiro bizima. Nuhabwe icyubahiro. Reka rero muri kano kanya nanjye mpinduke igikoresho cyawe cy'umumaro, hanyuma uze wongere uganirize ubwoko bwawe. Habwe icyubahiro muri byose, bisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Kanugire mbaye ikaze muri kino kiganiro. Reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Mika. Turaza kuba dusoma ibice birindwi, dusome n'umurongo wa karindwi n'umurongo wa munani. Igitabo cy'umuhanuzi Mika, ibice birindwi, umurongo wa karindwi n'umurongo wa munani, haranditse ngo: ariko jyeweho nzahoza amaso ku Uwiteka, nzategereza Imana impe agakiza, Imana yanjye izanyumvira. Wa mwanzi wanjye we kunyishima hejuru n'ingwa nzabyuka, ninicara mu mwijima Uwiteka azambera umucyo. Imana yacu nihimbaga kandi nihabwa icyubahiro kubwira ijambo duhaye muri kano kanya. Turimo n'ubundi turaganira cyangwa se dukomeje kuganira ku nyigisho zimaze iminsi tuganira ivuga ku mahame agenga umukristo. Hanyuma turimo turebera hamwe ihame rya gatanu twatangiye kuganira ryitwa gutegereza no kwihangana. Baracyo nishimwe cyane. Gutegereza no kwihangana nibyo dusabwa nk'abakristo, ni ngombwa kandi ni ingenzi kuko burya gutegereza ni bimwe mu bintu bigaragaza umuntu umaze gukura cyangwa se mu kumenya Imana. Kuko abantu benshi cyane bazi ko iyo umaze kugera mu Mana ibintu byose bita bihinduka kubyibwira. Ariko icyo nzi cyangwa se namaze gusobanukirwa nuko burya isaha y'umuntu ntabwo ari isaha y'Imana. Ushobora kuza ugategereza ariko undi yaza agasubizwa muri ako kanya. Ariko icyiza nuko umenye yuko Imana yuzuye urukundo, igukunda kandi nanjye nkunda, twese dukunda kimwe. Nuvuga ngo yaba ari wowe usubije byihuse nawe itinze gusubiza, twese ibidukunda kimwe, ahubwo kubera ko ibidutekerezaho ibyiza kandi bibona ibidukwiriye. Hari impamvu yemeye ko ibyo bitinda hanyuma ibyanjye bikihuta. Imana yacu nihimbazwe cyane. Hanyuma hano dusomye amagambo meza aratubwira ngo: ariko jyeweho nzahoza amaso ku Uwiteka, nzategereza Imana impa agakiza, Imana yanjye izanyumvira. Uwiteka nahabwa icyubahiro. Aya ni amagambo y'umuhanuzi w'Imana Mika arimo agerageza kuvuga, agaragaza ubwo iki nta kimwe na kimwe gishobora kuzatuma adategereza Imana. Nawe ni kugomba kumera, nanjye ni kugomba kumera, nuko tugomba gutegereza Imana, tugahuza amaso ku Mana yacu, tugakomeza tukayigirira ibyiringiro, tugakomeza tukayigirira icyizere, kabone nubwo twe twaba tubona igihe nk'abantu kimwe kiturenga. Ariko ku Mana kiba kitararenga, Uwiteka nahimbazwe cyane. Kuko isaha yacu ntabwo ari isaha y'Imana, ahubwo ubushake bwe nibwo bugira akamaro kandi nibwo bubasha kutugirira inyungu kurusha uko twakwita ku isaha yacu nk'abantu. Uwiteka nahabwe icyubahiro. Usabwa cyangwa icyo usabwa jyewe ni uko dukomeza gutegereza Imana. Uko byagenda kose icyo yavuganye natwe izagikora. Ahubwo icyo dusabwa ni uko dukomeza gutegereza twihanganye kandi dukiranukira Imana muri byose, tudashaka ubundi buryo. Kuko ntabwo Imana icirirwa inzira, ahubwo Imana niyo ica inzira kandi niyo ijya ishobora ibidashoboka. Ariko mu gihe cyose wicira inzira, menya neza yuko ibyo bintu ugiyemo cyangwa se iyo nzira wiciriye ntabwo bizaramba. Ariko ibintu by'Imana nubwo bitinda ariko biraramba kandi bihoraho kandi bigira umumaro Uwiteka dufashe cyane. Uyu murongo wakomeje avuga ngo ariko jyeweho nzahoza amaso ku Uwiteka, nzategereza Imana impa agakiza, Imana yanjye izanyumvira. Umurongo wa munani wavuze ngo: wa mwanzi wanjye we kunyishima hejuru n'ingwa nzabyuka, ninicara mu mwijima Uwiteka azambera umucyo. Imana yacu nihimbazwe cyane. Icyo ugomba kumenya ni uko burya iyo ugitegereje isezerano, Satani aba ari hafi kugira ngo abashe gutandukanya n'Imana, akubwira yuko igihe cyarenze, akubwira yuko hari wenda ibyo wumvise atari byo Imana akubwira atari byo itazabikora, abagira ngo rero aguca intege hanyuma gukure mu murongo Imana gushaka. Ariko icyo ugomba kumenya ni uko cyangwa se icyo ugomba kubwira Satani ni uko atagomba kwishima hejuru. Icyo uko byagenda kose Imana yawe izakugira neza, Imana izagutabara, Imana yawe izakurengera, kandi ikiruta byose Imana iragukunda mu buryo budasanzwe. Imana irakuzi cyane kandi ibyo yibwira kukugira nibyo bifite agaciro kuruta ibyo utekereza. Uwiteka dufashe cyane. Rero dukwiye gutegereza twihanganye, ndetse muri uko kwihangana twihangana dukiranukira Imana
duheshima n'icyubahiro twubahisha Imana dukomeza kwemera ko ubushake bw'Imana bwo busohora ku buzima bwacu kuko nibwo bwonyine buzatugirira umumaro mu gihe cyose tudategereje ubushake bw'Imana ntabwo dushobora kubona cyangwa ikintu tuzabona ntabwo bizigera biramba ariko nizo tugereze ubushake bw'Imana bukaza ku buzima bwacu kubona niyo bwanatinda ariko ubuzaza butugirira umumaro Imana cyo idufashe cyane mwene data ndakwifuriza kurushaho kwihangana ndetse no gutegereza kugira ngo ukomere kandi ukomeze usenge Imana nta kabuza kuko Imana ntago ibeshya ni Imana iba inyuma y'ijambo yavuze kandi yarangiza igarisohoza Uwiteka dufashe cyane ndakwifuriza kurushaho gukura mu gutegereza ndetse no mu kwihangana ariko kandi byose ukabikora ari ukugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro ndetse nawe mu gihe gikwiriye cyo nkundira Imana nuko burya ijya yemera yuko wenda rimwe na rimwe dusa nk'abakozwe n'isoni mu gihe itarabikora ariko iyo igiye gutabara bijya ku mugaragaro Imana cyo nishimwe cyane bijya ku mugaragaro hanyuma za soni zigendukamo icyubahiro usibye ko ntawayikore ibyo yikorera amaboko yose ngakurwa n'isoni ariko mu gihe ugitegereje isezerano usanga rimwe na rimwe ubona nkaho byanze ukabona yuko hari wenda ugiye gukorwa n'isoni nk'umuntu ariko ntabwo Imana igikoze isoni icyo usabwa nuko tegereza Imana senga Imana yikiranukire hanyuma ibyo yavuganye nawe izabikora kuko ntabwo ibeshya ni umugabo w'umunyakuri mu byo avuga byose kandi akabikora Uwiteka dufashe cyane kandi dusenga Imana muri buri jambo twumvise hanyuma umwuka wera w'Imana ushobora kudusobanura kuko niwe wenyine uzi ibidukwiriye kandi nawe wenyine uzi ibyo tugomba kureka kugira ngo turusheho kunezeza Imana Imana cyo nihimbaze cyane turagushimiye mubyeyi mwiza kubwira ijambo uduhaye reka n'ubundi uhekereshe imirimo n'ibitangaza mu bwoko bwawe umuntu wese uryumvise mukunzi mwiza ugende urisobanure kurushaho kuko ari wowe muhanga muri byose mukunzi mwiza kandi Imana nziza uheshe icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo abari bacitse intege ubongere imbaraga zo kwihangana ababonaga bitinze mu kuzi mwiza wongere ubaganize barimo ibyiringiro mu izina rya Yesu Kristo hanyuma mwami w'abami mu gihe gikwiriye ndazi ko uzabagirira neza ngo ushimwe kandi uhabwe icyubahiro muri byose bisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo Amen. Imana akomeze bane namwe Uwiteka akomeze abiteho muri byose mwakoze gukuri iki kiganiro hari byiringiro ni ikiganiro kugizweho nange neza John kandi wifuza ko ukomeze mugubwe neza muri byose Imana muri komeze ibiteho kandi bagire neza ndetse mu gihe tugitegereje kugira neza kw'Imana ku buzima bwacu dukomeze twihangane dukomeze tugume mu Mana dukomeze tuyikiranukire nta kabuza izatugirira neza kuko Imana iradukunda kandi itwiteho muri byose Imana rero baho umugisha mwe mufate umwanya mugasenga musengera umurimo namwe musanyiza abandi ubutumwa bwiza Imana muri komeze ibiteho muri byose kandi bifuza kugira ngo mukomeze mubone gukomera kw'Imana kuza mu buzima bwanyu n'ubutabazi bw'Imana buza ku buzima bwanyu muri byose Shalom shalom.